biryoshye uvuze navuze ijambo navuze muzeres yego boss ijambo nyamukuru mwabyumvise kame twitana shushu bakunda cyane fanta kaza kongera fanta arabakunda cyane ngaho tugiye kuririmba rero pati na chapati Ayo kubakurikirana Afrimax TV mwanje mwiriwe amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane kandi mukaba muri mukurikirana Afrimax TV buri munsi buri kanya buri gihe and even right now tukaba turi kumwe. My name is Bakti and this is Afrimax TV. Remember to subscribe kugira ngo stories zacu nyinshi cyane zikugereho wowe uri mukurikirana Afrimax buri munsi. Hari gahunda ya ndashoboye talent ndashoboye talent roadshow irimo gutegurwa na Tonzi organization yawe ikaba irimo gutegura ibi bikorwa ikaba yitwa birashoboka dufatanyije organization niyo irimo gutegura bino bikorwa. Ejo bundi twagiye ku ishuri hariya Izere umubyeyi Ikanombe, none uyu munsi ibi bikorwa cyangwa talent roadshow talent ya talent irimo gukomereza hano muri iki kigo kikaba cyitwa Humura HVP hano Indera. Igikorwa nyamukuru ni kijyanye n'abana bafite ubumuga bakaba barimo kugaragaza talent zabo cyangwa impano zabo zitandukanye. So uyu munsi tuza kureba impano nyinshi zitandukanye tukaba twageze hano muri iki kigo, ariko gahunda zose reka tuzikurikirane kuri Afrimax TV. Ibindi byose ndakomeza kubikumenyesha wowe uri mu gukurikira kurikirana gahunda zose kuva kwitangira kugeza ku musozo. Ibindi byose tanga comment zawe utange idea zawe kuri kamera zacu cyangwa kuri Afrimax TV. Ibindi byose tuba turi kumwe buri munsi, namwe murabizi. Murakoze cyane, reka dukomeze gukurikirana ibindi bikorwa byose mu kanya ndagaruka ndimo kubabwira uko bimeze. Turanezerewe cyane kubw'uyu munsi kubwa ndashoboye talents roadshow aho twaje muri Humura. Reka dukomere abayobozi ba Humura batwakiriye amashyi menshi. Iki ni igikorwa Imana dushyize ku mutima muri birashoboka dufatanyije, aho turi kugenda tureba impano z'abana bafite ubumuga mu rwego rwo kugira ngo tubavane mu bwigunge kandi none tubereke ko bashoboye na za mpano zabo tuzimurikire isi, babone ko muri abantu bagiye bavuga ngo barenze. Murarenze amashyi menshi cyane. Nkunda abajene cyane, nkunda urubyiruko. Mu kanya rero tugiye kunezerwa aho tugiye kwakira impano zitandukanye. Uyu munsi tukaba twahuriye hano turi abana baturutse mu bigo bitatu. Reka twakire abana baturutse muri Izere mubyeyi ndetse n'ababyeyi n'abayobozi bahagurukira hamwe tubaramutse. Mwakoze cyane kuza. Reka nanone twakire abaturutse muri Tubiteho, abana, abarezi ndetse n'abayobozi mwese turabishimiye cyane. Reka rero twumve akasho k'abasangwa bo muri Humura ngaha mutwakire mwese rero. Twese rero tugiye kwereka abanyarwanda, tugiye kwereka amahanga, tugiye kwereka yuko mushoboye, tugiye kwereka ko dushoboye hamwe dufatanyije birashoboka, sibyo? Tugiye kuvuga ngo intore cyane, hanyuma hano hari Afrimax, hano hari abanyamakuru batandukanye, hanyuma babyereka isi muvuga ngo ndashoboye. Intore! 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 Aho! Aho! Aha! Amashyi menshi kuri Izere mubyeyi. Hanyuma rero muzi ko ibintu byose iyo tugiye kubikora haba hari Imana yadufashije, sibyo? Muzi ko Imana ari iturinda, ari iduha ubuzima, sibyo? Tugiye guha Pasteur Jean d'Amour, nawe n'umwana umwe wo mu kigo cya Izere mubyeyi agiye kudusengera, sibyo Jean d'Amour? Uwiteka Mana cumangira neza, uri Imana ikomeye, Imana ikora ibitangaza, uri Imana ishobora byose. Aya masaha turagushimiye Mana, aha hantu waduhurije Mana, twaguhamagaye uzubane natwe, waduhera umugisha wawe. Weretse buri muntu wese uri aha hantu umuhe umugisha wawe, umuhe imbaraga zawe, umuhe amaraso yawe Mana. Uwiteka Mana nkweretse ibikorwa byose bigiye kwakorerwa, ubane natwe Mana, ukomeze kutugira neza, ibyo dukora byose Mana uduhe imbaraga zawe. Buri
buri muntu wese umuha imbaraga nuko tuze kubirangiza amahoro iki kigo twaje gusura mana kandi tuze gutahana nawe ngwino ukomeze kubana natwe ukomeze kutugira neza iki kigo gihereza umugisha we mana kandi natwe cyaki wacu nacyo gihe umugisha we mana ngwino ukomeze kubana natwe ukomeze kutugirira neza ukomeze kuduhereza umugisha we buri muntu wese uri aha hantu umuha umugisha we ibyo dukora byose uduha imbaraga zawe tuze kubirangiza amahoro ngwino ukomeze kubana natwe ukomeze kutugira neza iyi saha urakoze kubyumvishe buri muntu wese muhereza umugisha we urakoze kubyumvishe musaza twese urakoze amen amashyi menshi kuri pasiteri bagira nawe bagira Ego. Dranga, piano. Yes, muri bikorwa twajemo uyu munsi by'abana babana cyangwa bafite ubumuga ni ibikorwa birimo gukomeza neza cyane abana barimo kugaragaza talent zabo cyangwa impano bafite kuri uyu munsi. Tonzi niwe nimba ari organizer cyangwa director w'ibi bikorwa birimo kubera hano. Ubushize nakubwiye ko twe turi ku ishuri ryitwa Izere umubyeyi i Kanombe. Uyu munsi twaje muri road show ya talent irimo gukomereza hano Humura HVP hano Indera. Finali izaba iri ejo bundi kwa gatano ku ishuri ryitwa cyangwa ku kigo cyitwa Tubiteho Gahanga. Ariko uyu munsi muri zina kuva ejo bundi kugeza uyu munsi hari umusaza turi kumwe arimo kujajinga cyangwa arimo kureba talent z'abana agatanga n'amanota. Uyu nguyu naundi n'umuhanzi ni papa wa music hano mu Rwanda akaba yitwa Makanyaga Abdul. Turi kumwe na hano kuri camera za Freemax TV. Mwiriwe umusaza. Mwiriwe amakuru ani meza rwose. Okay, turi muri ibi bikorwa cyangwa muri izi road show z'abana bafite ubumuga. Ngira ngo wabonye kuva ejo bundi n'uyu munsi wewe nk'umuntu w'umujaji urimo kubabona gute abana cyangwa impano bafite n'ibikorwa bagerageje kwigaragaza uyu munsi n'ejo bundi? Aba bana barashoboye, aba bana bafite impano ntibagombye gupfukiranwa ngo baziherane mu nzu z'iwabo. Kubigaragaza nicyo kintu cya mbere cyagombye kubaho. Tonzi rero yabikoze. Tonzi yabikoze kugira ngo nibura ibi ntangiriro, ariko mu bihe bitaha aba bana bose bigaragaza ko kiremwa muntu ukihumeka atagomba gutereranwa ngo nuko yavukanye ubumuga. Okay, urimo kubibona gute impano bafite kuntu barimo kuzigaragaza? Ese barashoboye cyangwa nago bashoboye? Aba bana barashoboye. Erega gushobora burya no gushyiraho
umwete. Umwana adafite umwitayeho se yagaragara ati adafite umwitayeho nta kintu yagaragaza. Ariko urabona ko bararirimba, barabyina, barizihirwa rwose, ukabona nagiye kureba aho bakora imitako, bamwe baraboha, abandi barataka imitako, baraboha imyenda yo kwambara, baradoda, barajya ku mashini ikoranabuhanga kuri za computer barakora rwose, ukabona yuko ni abantu bakwiye kwitabwaho kuko nabo hari icyo bazamarira igihugu mu gihe kiri imbere. Okay, kuntu maze kubona izi mpano bafite ese kuri finali ejo bundi bizaba bimeze gute? Nabahe bana cyangwa ni cyo kigo cy'abana gisho kwegukana intsinzi cyangwa impano yakataraboneka ku bijyanye n'ibikorwa barimo kugaragaza cyangwa muri izi mpano bafite aba bana? Muri ibi turimo gukora ntabwo ari byiza kuba bavuga ngo njyewe nabonye ahambere araha, ariko njyewe nkubwiye ko hose harimo kuvamo abahanga. Ariko ejo bundi kuwa gatanu niho hazagaragara ikigo cyagaragaje ubuhanga cyane kurusha ikindi. Okay, murakoze. Okay, musaza yatubwiye ko ari ibanga, reka dutegereze kandi tugumishe amaso yacu kuri camera za Afrimax TV kugira ngo tukomeze no kumenya nibiki bigiye gukurikiraho. Impano zo ni nyinshi ku bana bafite ubumuga, ntabwo cyo kubareka hariya mu rugo cyangwa bakirirwa hariya badafite ikintu bakora, ariko muri ibi bigo barimo kugaragaza ibintu byinshi, barimo kwiga byinshi. So reka dukomeze gukurikirana Afrimax TV kuri talent show ya yitwa gute yarya talent show itegurwa na Tonzi, ikaba yitwa Ndashoboye talent road show. Reka dukomeze kuyikurikirana kuva umunsi wa mbere twayikurikiranye n'uyu munsi na munsi wa nyuma kuri finali. Turi kumwe kuri kamera za Afrimax TV, reka dukomeze kureba n'izindi gahunda. Murakoze cyane. Tu peux présenter devant les gens? Ma réputation est mon meilleur aliment. Il faut montrer les gens ta récitation. Viens dire. Oui, okay. Viens, puis tu dis. Ok. Récitation, ma famille est composée par papa, maman et Jésus. Nous sommes 4 enfants. Michel, Sacha, Natasha et Julien. Encore les aliments sont-ils les pommes de terre, les soja et les patates. Merci beaucoup. Vous voyez qu'ils sont capables. Hano nta bintu byinshi na protocole nyinshi, intore nyine igoma iri tayari. Junior murabona ko afite impano yo kuvuga recitation, afite kuvuga ibintu byinshi abivana mu mutwe, ntago ari umuntu wese wabishobora. Amashyi menshi cyane kuri Junior. Bamwe bafate kara kantu ku yikiriza. Junior. Salut. Wero ni umunyacyubahiro wacu. Iyi talent rero niyo kugira ngo abana tubaho urubuga bisanzure, batwereka impano zabo, bishime. Navuze ijambo, navuze muzeres. Yego boss. Ijambo nyamukuru mwabyumvise. Kame? Twita na shushu. Bakunda cyane fanta. Kaza kwagura fanta arabakunda cyane. Ngaho tugiye kuririmba rero. Ipati. Naciye pati. Urabona bino bituma bisanzura. Yes, kukurikirana Afrimax TV twacyakomeje hano muri iki kigo twajemo uyu munsi, kikaba cyitwa Humura HVP hano Indera. Uko ariko kose birashoboka dufatanyije organization ikaba yateguye Ndashoboye
Ndashoboye Talent Road Show. Iki ni igikorwa kigamije kureba abana bafite ubumuga ariko bakaba bafite impano nyinshi zitandukanye. Organization ihagarariwe na Tonzi, tukaba turi kumwe uyu munsi, reka atubwire uko bimeze kuko gahunda ya mbere twayitangiriye ku ishuri cyangwa mu kigo cyitwa Izere umubyeyi hariya i Kanombe. Uyu munsi tukaba twaje hano Indera, reka Tonzi adusobanure uko bimeze na gahunda zose kuntu zimeze kuri uyu munsi. Ibindi byose ni kuri camera za Freemax TV. Murakoze cyane, ndabashimira Freemax TV muri kutuba hafi muri kino gikorwa. Ni igikorwa cya Ndashoboye Talent Road Show kiri kubera mu bigo by'abantu bafite ubumuga, ni mu rwego kugira ngo tugaragarize abantu cyangwa se abanyarwanda muri rusange ko hari ibigo by'aba bana, cyane cyane ko turi gushakisha uburyo abana bava mu bwigunge, kugira ngo ntazagire umwana w'umunyarwanda cyangwa se uhezwa kubera uburyo yavutse. Ko hari ababazirika, hari ababahisha, ariko nta mpamvu yo kubahisha, nta n'impamvu yo kubazirika, nta n'impamvu yo kubaha akato, ko nta muntu warahisemo kuba uwo ari we. Rero iyi road show turi kugenda dushakisha impano muri bino bigo, tunagaragariza ababyeyi cyangwa se n'umuryango mugari muri rusange ko wa mwana yavuye muri kakato cyangwa se yavuye mu rugo aho yamaze igihe aziritse cyangwa se afungiranywe, yaje mu bandi bana abasha kugaragaza impano afite, kandi bigatuma bano mu burenganzira bwe, bigatuma baho neza, akabaho mu burenganzira bw'umwana wari we wese. Kandi burya nta muntu umenya ibintu byose, nubwo bafite ubumuga ariko barashoboye, hari ibyo baba bashoboye. Rero dukora ubwo bukangurambaga kugira ngo imiryango dukomeze dufatanye, tunashimira imiryango yateye intambwe kugira ngo bano bana babashe kubaho mu burenganzira bwabo badahabwa akato. Rero hano urabona twahuje ibigo bitatu kugira ngo mu bushobozi dufite kugira ngo bagaragaze impano zabo, harimo icyo kintu cya competition cyangwa se cy'amarushanwa, kugira ngo abana turebe uburyo biyumva, uburyo bigaragaza, bibongerera confidence, bikabongerera icyizere, bikabongerera kongera gutekereza cyane. Ariko natwe ntabwo twari tuzi ko bibugire kuri runo rwego. Twabonye impano zitangaje, twabonye impano zitandukanye, twagira ngo twereke abantu ko biriya bajya muri kabikorwa njyamo kavuga ati ibi bintu koko nta nafite umugabo babikora. Twagira ngo tubereke ko nibo, ahubwo niba hari umwana uzi uri ahantu atagira ikintu akora, mutuzanire. Umunsi ku munsi twakira ababyeyi, nubwo ababyeyi ari benshi par rapport y'ibigo dufite, tugira ngo turakomeza gukorana n'inzego, dushimira na gahunda ya leta ibifite mu nshingano, ifite no kugira ngo habeho ireme ry'uburezi, ndetse hari niyo gahunda yo kugira ngo bafite ubumuga bashe nabo kugira ibigo bijyanye n'iterambere. Rero ndashimira abayobozi bose, abantu bose badufasha mu buryo bwari bwo bwose kugira ngo bano bana bashe kuba mu burenganzira bwabo. Iki rero gikorwa twateganyije, harimo ibihembo, ariko ibihembo twifuje gutanga ni ibihembo bijyanye, turi gushaka ikintu cyitwa entertainment education. Abana urabona bakunda kwidagadura, abana bakunda kwisanzura, ariko noneho muri bwa buryo bisanzura bidagadura, ntiba ari ibintu byo gukina gusa, ahubwo bakine, ariko inyuma yabyo harimo umwuga wabafasha kwiyubaka, kuko ntago umwana tuzajya kumwigisha imibare kandi atayumva, ariko abasha kubyina. Kandi tuzi ko muri industry ababyinnyi barakenerwa, tuzi ko amatorero abyina mu makwe n'ahantu hatandukanye, tuzi ko mu supermarket hakeneramo abantu bakora customer care, tuzi ko abantu muri domaine zarizo zose. Bano bana rero bafite ubumuga byose barabishoboye, ahubwo icyo twifuza no gukorana namwe kugira ngo abana bana turi kurebana n'ibigo buryo hajya dukora graduation ku buryo basoza amashuri, twavuga ngo uyu yarangije icyiciro wenda cyo gucuranga, abasha kujya ku isoko ry'umurimo. Dufatanye kugira ngo tubentegre mu mirimo itandukanye, nabo babe abana nk'abandi, cyane cyane ko turabana mu myidagaduro. Turashaka kubona ku stage, tubona abahanzi bafite ubumuga, turashaka kubona mu domaine zose, mu supermarket tubona aribo batwakira, tubone bacuruza. Ibyo byose rero bivuze iki? Bivuze yuko bizageraho ufite ubumuga atagaragara nk'ufite ubumuga, ahubwo ibyo akora akaba ari byo bimuvuga kurusha kugaragaza ko afite ubumuga. Yego. Okay, murakoze cyane. Bwa mbere byatangiriye mu kigo cyitwa Izere umubyeyi, ubu ngubu byakomereje hano Humura. Ese finali izabera he? Finale izabera i Gahanga muri Tubiteho. Turabatumiye cyane, ni Gahanga, ni hafi, mwese muzaze tubashyigikireho. Abana ababyeyi bari kuzana nabo bakarira bakavuga ati ntabwo nari ku mwana wanjye. Ni ibintu byiza cyane. Muzaze rero finale muri Tubiteho kuva saa 4 kugera saa 6, aho abana bazaba barushanwa, tunatangaza abatsindiye ibihembo bigiye bitandukanye, harimo TV izabafasha kwiga, harimo n'ibyo bakora, ubwo budodo, amasaro, ibintu bitandukanye bibafasha kwiga mu buzima bwa buri munsi. Abantu benshi bafite inyota yo kumenya ese igihembo kuri abana bafite ubumuga kuri uwo munsi, kuko bamaze kugaragaza impano bafite kuri uwo munsi, ibihembo ni bihe? Ninde muzahemba gute? Se wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, cyangwa bose icyarimwe, cyangwa ikigo? Tuzahemba abana, ariko iyo uvuze abana kuko bahererwa uburezi mu bigo, ubu ni ibigo biri kurushanwa. Ni ikigo cya Izere mubyeyi, ikigo cya Tubiteho, ndetse n'ikigo cya Humura. Impamvu turi kubikora ni ukugira ngo tugaragaze ubushobozi ibigo bifite.
abana bagiye muri bya bigo ni ubuhe bumenyi bunguka. Izi mpano bari kugaragaza ntago baje bazifite, nta nubwo baje bazi ko bazifite, ariko abana bagiye baza, harimo abo mwagiye mubona bazaga bakururuka, ariko kubera kubakorera za physiotherapy, amakine n'ibintu bitandukanye no kuba mu bandi bantu, ukabona umwana ubuzima bwe burahindutse. Rero turagira ngo n'ababyeyi babone ko wa mwana yumuzanye mu bigo, umwana hari achievement, hari intambwe ndende atera. Rero ni ibigo tuzahemba. Impamvu ari ibigo nuko niba ari TV, ni ukuvuga ngo muri programme z'ishuri byanavuye ku kuntu twagiye tubasura, ukabona nk'umwarimu hari programme ashaka kwigisha abana, ariko ukabona aga computer kari imbere, abana imiterere yabo bari kubyigana, bari gukubitana, bari kurira. Imana icyo kintu cyo kuvuga ngo ni gute twabaha ama screen abafasha kugira ngo babashe kwiga. Noneho niba na internet, urabona isi ibintu byose biri kuri internet, niba ari ukwigisha abana kuboha, aba specialiste iyo ugiye kumuzana cyangwa se umutumiye benshi baba bahenze, ayo matike y'indege uko uzamucumbikira, ariko se internet nangahe birashoboka dufatanyije. Ni ukuri inkunga yose baba ufite bizafasha abana bana kugira ngo umwarimu atange rya somo, niba ari imyidagaduro, niba ari indirimbo bari kwiga bayirebe, niba ari ababoha babirebe, ariko umwarimu ari umwe, ariko abana ari babasha kubona no muri bwa bwisanzure bwabo. Rero hazaba harimo ikigo kizaba icyambere tuzagiha TV, icya kabiri tuzagiha ibyo bikoresho bijyanye n'ibyo bakora. Murabona nkanga harimo ibyo guteka, buri kigo bakenera ibyo kurya, bakenera ubudodo, bakenera amasaro bitewe na zino mpano. Niyo mpamvu twakoze talent detection kugira ngo turebe ko ikintu twaha ikigo kikiyubaka. Mwabonye abana bakora ama envelope bakeneye izo mpapuro, ntitwifuza kubaha ibintu juste bishira ako kanya, ahubwo turashaka kubaha ibintu bibafasha kwiyubaka, na cyane ko dufite showroom twerekaniramo ibyo bakora ku kazi aho dukorera Remera. Abantu amafaranga y'abantu baje bakagura akanigi utu nitwo baba dukora utu, ni ukuvuga ngo iyo uguze uba wongeye gushyigikira wa mwana, nubwo ari mu kigo ariko ari amafaranga, kuko imiryango myinshi pacti ahantu havutse bano bana mu miryango haza ubukene, usanga umubyeyi aba atakijya ku kazi. Mvuga ngo rero uyu mubyeyi azi ngo ari kujyana umwana, kandi impano izamufasha, ari kwiga ibintu bizamufasha kwiyubaka no gufasha umuryango, bituma n'umubyeyi agira ya morale. Noneho kugira ngo tumusabe minerivare, tumusabe transport yabo bana bihenze, ahubwo bya bintu abana bakora nibyo dukora mu bushobozi, kugira ngo nubwo bikiri hasi abantu bataratugana cyane ngo bagure aya ma product, ariko iyi road show iriho kugira ngo tubereke ko bashoboye. Dufite amasupra, dufite amasabune, amasavo liquide, dufite ayo manapero, dufite ibintu byose umuntu ashaka gukoresha mu rugo. Muze dushyigikire izino mpano kugira ngo tubabone nabo biyubaka kandi bigira mu buzima bwabo bwa buri munsi. Okay, murakoze cyane kubakurikirana Afrimax TV. Tumaze kuvugana na uko ariko kose ni founder na akaba ari umuyobozi wa Birashoboka dufatanyije organization. Ubu ngubu igikorwa ni ya talent show yitwa Road Ndashoboye Talent Road Show, ikaba yakomeje uyu munsi n'umunsi wa kabiri. Umunsi wa gatatu azaba ari finali. Kuri mwese murimo kurikirana Afrimax TV, reka dukomeze dukurikirane gahunda zose cyakomeza, tuzakomeza kuba turi kumwe kugeza ku musozo umunsi wa final, and then byinshi uzabimenya. Nimba ufite support yawe kuri abana, nimba ufite igitekerezo cyawe ni kuri messages ari hasi y'ikiganiro, nimba wafunguye kuri YouTube hasi hariya. Ingini Afrimax TV, reka dukomeze kandi tuzungukoze cyane, gahunda za cyakomeza, turacyari kumwe until the end of the time. Uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi nakazi gakomeye cyane. Stay there. Okay, kubijyanye n'abantu bakenera gutanga support muri ibi bikorwa birimo gukomeza by'abana bafite ubumuga, n'iki cyakorwa cyangwa umuntu yatanga gute support? Icyambere ni urukundo. Abana bakeneye urukundo cyane. Dufite abana batandukanye, wa mubyeyi ugeraho
ko tugenda dukorana n'inzego kugira ngo tumenye aho abana bari n'ibi bigo ababyeyi bagenda baduha ubuhamya ariko ugasanga hari wa mubyeyi waheze mu rugo kubera ubukene wa mwana ntafite icyo kumugaburira wanamubwira ngo mujyane ku ishuri akabwira sinzamugezayo gute none ugasanga babaha mu makaritsiye no kugira ngo babone transport ibageza mu kigo kaba ari ikibazo rero umunsi ku munsi inkunga yose waba ufite kuko ikintu cya mbere challenge ya mbere dufite ni transport y'aba bana n'uburyo n'ibyo barya ku ishuri ubwo rero inkunga yose turatanga konti yacu iba muri GT Bank inkunga yose watanga irakenewe ko dukorana n'ibigo ku munsi ari amafaranga ari imyambaro ari inama ari umwanya byose turabikeneye kuko bano bana bakenera isuku nyinshi dukeneye amapamperse benshi baba batarabaza abana bakitumaho reba umubyeyi nawe ugera hakamesa imyenda ikamucikiraho harabo tugenda tugasanga neza umwana yamushyize hari hasi kubera nawe agera amaranga mutima yo kabona byaranze kubera kakato ko mu bavandimwe harabo baba barataye abo bose rero iyo umuzanye agira hana kibona ariko natwe ubwacu hari igihe bitunanira kubera ko ntago dufite abatera nkunga bahoraho cyangwa uvuge ngo ufite umuntu uguha amafaranga n'urukundo rwanjye n'urukundo rwawe cya gihumbi cyawe bya bitanu ushaka kuvuga uti nzajya mfata umwana umwe mwishyure minerivare si ikindi kuko ntacyo wabona wakwishyura bano barimo cyangwa se bano babyeyi ni facilities ni bibafasha kugira ngo mwabonye ko bano bana hano kwishura bamwe igikoma iyo fu y'igikoma turayikeneye iyo farini ariko byose dukorana n'inzego kugira ngo bya bintu bibashe kubanza kutugeraho kugira ngo tubashe kubigeza habigenewe bimeze neza bifite ubuziranenge amafaranga wacisha kuri konte wacisha igitekerezo cyawe utwifuza turashyiraho telefone umunsi ku munsi dukorana n'ibigo ni ibigo byemewe na hana abana bafite ubwisanzure ikindi hari ababyeyi batinya kuzana bano bana kubera ko bavuga bati ni abana b'abakobwa ugasanga barabavyora cyangwa se bavuye mu rugo barahura n'abasore ibyo bintu tugomba kubyamagana nta mwana w'umunyarwanda ugomba guhutazwa kubera yuko afite icyo kibazo abantu bahotera bano bana rwose ntabwo ari byo reka umufate nk'uwawe inkunga ufite wayituzanira dufite biro iremera hano kuri uyu muhanda wa banke uriya muhanda wo kuri stade CSS bank ukomeje hepfo gato hari ahantu hari inzu ya mbere iburyo yanditseho na no studio hariho birashoboka dufatanyije mwaza rero mukatugira inama ariko n'abana umunsi ku munsi bakenera ibibafasha cyane inkunga yose watanga turayikeneye cyane ari ubudodo ari amasaro ari uvuga uti mu mwana nge mwishyurira usanga nk'ubu ku kwezi ni cyo kweka ko tuba twifuza ko abana aribo baza mbere usanga transport tuvuga tutwenda ku mubyeyi hari ibigo bimwe usanga ari abakene cyane ukavuga uti wenda ku kwezi byibura umubyeyi ajya agira rwa ruhare rwo gutanga nk'ibihumbi 10 ku kwezi ariko nanone n'umubyeyi nawe ukabona nawe nta bushobozi n'ubufite nawe akavuga ati namwe mugende mubikore mufite abaterankunga mufite umuterankunga wa mbere se ninde ni wowe n'urukundo nta muntu waza ngo akugire nawe utigize mureke icyo ushoboye ugikore ku bw'aba bana babashe kubaho mu bwisanzure kandi bagowe neza murakoze okay ku muntu ushaka bisobanuro byinshi nimero yahamagara ni nimero yahamagara kuri 0788 64 42 44 cyangwa 07 842 3 518 cyangwa se mwajya ku rubuga rwacu www.birashoboka.org mugakurikirana amakuru ndetse no kuri Instagram birashoboka.org mukajya mukurikirana na Facebook ibikorwa by'abana bya buri munsi murakoze cyane yes kukurikirana Afrimax TV ngengo twakurikiranye gahunda zose zabereye hano muri iki kigo cya Homura HVP hano Indera gahunda zagenze neza mu byukuri abana bafite talent n'abana bafite ubumuga ariko still bafite talent ziteye ubwoba so reka dukomeze kubaha support reka dukomeze gukurikirana kugeza ku munsi wa finali aho bazatanga ibyo bihembo ku kigo cyangwa ku bana bitwaye neza muri talent cyangwa bagaragaje talent cyangwa impano ziteye ubwoba so uko ariko kose ubu ngubu tukaba tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu kuri uyu munsi ndashoboye Talent Road Show iyi ngiyi ikaba ari umunsi wa kabiri yabereye hano muri iki kigo ariko bizakomeza kuri finali hariya tubiteho Gahanga nyuma y'ibi byose uyu munsi twabonye impano nyinshi cyane twarebye abana bazi kuririmba twabonye ukuntu babyina bazi kubyina twabonye barimo gukina igisoro twabonye kuvuga amazina y'inka twabonye guteka twabonye kudoda gukoresha computer
cyangwa mudasobwa, twabonye abazi gusakuza, twabonye n'ibindi byinshi bitandukanye. Uko ariko kose, this is Afrimax TV online. My name is Bakti. Remember to subscribe kuri Afrimax TV. Behind the camera ndi kumwe na Miguel. Big up to yourself. Until next time, ciao ciao.